ubwo abantu nyine bagende baduha ibitekerezo byabo mu buryo bugiye butandukanye. Duhere ku nkuru Ivan nabonye iteye ubwoba. Cye nayirebye numva ngize n'ubwoba bwinshi. Yego. Iyo nkuru ufite ku Rwanda ngo ruri mu bihugu biri mu biyoboye muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba ndetse no muri Afurika muri rusange, ariko yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ngo mu bihugu bitumiza intwaro nyinshi. Iyo nkuru mwanwe mwayibonye? Nayibonye, ariko se byagutunguye? Afurika ngo rwose ngo hafi aha ngaha ngo u Rwanda ruri mu bihugu biyoboye ngo mu gutumiza intwaro nyinshi hano muri Afurika muri rusange. Cyane cyane ni inkuru nyine iri mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ni raporo y'ikigo mpuzamahanga gikora ubushakashatsi ku mahoro cya Stockholm International Peace Research Institute. Igaragaza ko nubwo iyinjizwa ry'intwaro muri Afurika ryagabanutseho 41%, ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara bikomeje kongera ubushobozi bwa gisirikare binyuze mu kugura ibikoresho by'intambara bigezweho. Muri iyo raporo ishingiye ku mibare yo hagati ya 2021 na 2025 yashyize u Rwanda mu bihugu 10 bya mbere byo munsi y'ubutayu bwa Sahara byatumije intwaro nyinshi, aho ruza ku mwanya wa 10. Yego, ariko aho ngaho icyo ngaho kuba u Rwanda ruri ku mwanya wa 10 ibyo simbitindaho, kuko u Rwanda mbere na mbere n'abakurambere bacu mbere yuko hazaho ni system wenda ibihugu biba biyoboweho, banavuga ku gihe cy'abami bakubwiraga ko u Rwanda rutera rutajya ruterwa. Kandi kugira ngo utazigera uterwa nuko nyine ufite iki ibikoresho. Yego, niyo mpamvu u Rwanda ruba ruyifite, kandi ikindi narwo ntiruhungabanya umutekano w'abandi. Gusa kuba izo ntwaro zihari ziba zaraguzwe ni muri rwa rwego rwo kwirinda yindi ingamba z'ubwirinzi. Murabyibuka ingamba z'ubwirinzi leta z'ubumwe za Amerika ihora iziza u Rwanda, ariko siyo ziba, kuko iyo ziba zidahari u Rwanda ruba rubaye rumeze nk'uko rumeze uko. FDR niba yaraje, mpamvu nekereza nta gitunguranye ko u Rwanda hakorwa igishoboka cyose kugira ngo uzashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda atazigera abona aho aca. Ko muri bukuru w'igihugu cy'u Rwanda akunda kubivuga kenshi, o kugira uhungabanye umutekano w'u Rwanda, we tuzahungabanya uwawe. Nushaka kuza kwica abaturage bacu, twege tuzaza tukwice utarabica. Rero niyo mpamvu kuba bagura intwaro nibyo hari, nago navuga ko hari ikibi baba u Rwanda ruba rugamije, ariko nanone burya ngo inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi. Ubu ni umugani waciwe n'umunyarwanda, kandi baravuga burya ngo umugani ugana kariho. Yeza ko impamvu nyine ziba zihari haba hari amakenga, ko tubona ibindi bihugu biba bimeze neza bikabyuka ibintu bikaba bimeze nabi. Nese nk'ubu ngubu hagize nk'igihugu kiza kugutera ntazo ufite, byagenda bite? Byagorana. Niyo mpamvu nekeza ko u Rwanda kuba ruri mu bihugu 10 munsi y'ubutayu bwa Sahara bigura intwaro nyinshi. Ubwo nabonekereza bishobora kuba bitaragera ku kigero ubundi u Rwanda rwakagombye kuba rufitemo izo ntwaro, kuko ubundi bakubwira ko Spiri igaragaza ko u Rwanda rwihariye 3.5% by'intwaro zose zinjizwa muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Muri icyo gihe aho agaciro kazo kagera kuri miliyoni 118 z'ibipimo bya TIV cyangwa se Trend Indicator Value. Iyi raporo ivuga ko u Rwanda rwakomeje kongera ubushobozi bwo kurinda ikirere cyarwo ndetse no kongerera imbaraga ingabo zarwo binyuze mu kugura kajugujugu z'intambara, kajugujugu nto, imodoka z'intambara zitwara abasirikare zikingiye, misile zirasa indege ziri hafi, hamwe n'uburyo bwo gutwara misile zirasa indege ziri ku butaka. Spiri kandi ivuga ko u Rwanda rwaguze ibyo bikoresho bya gisirikare mu bihugu birimo Turkiya murabyibuka n'ubushiza FANDCDS yari ariyo, Ubushinwa, Uburusiya, Qatar ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mbere yuko icyo gihugu gifatira ibihano u Rwanda birimo no guhagarika ubufatanye mu by'intwarwa ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ko murabyibuka u Rwanda rwafatiye ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
muri rusange Nigeria nicyo gihugu cya mbere cyatumije intwaro nyinshi muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, igakurikirwa na Senegal na Mali mu gihugu cya Ethiopia, Angola, Kenya, Mauritania, Burkina Faso, Cote d'Ivoire nabyo biri mu bihugu byagaragaye wizamuka rikomeye mu kugura ibikoresho bya gisirikare. Ndije kuvuga muri ibi bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara urasanga Senegal nibyo waba ari umutekano ariko nta garanti twavuga ufite. Ari Mali hora mu ntambara, hari Ethiopia niba bimeze neza ajya bakuranaho n'abanyamisiri, Angola no si neza cyane. Kenya ni igihugu ubu bitewe n'ikikango n'ibyigeze kubaho iteka ryose babikanga ko hari ikindi cyaba, akaza ko harimo iyi Mauritania, hakabamo Burkina Faso yihora mu ntambara na Cote d'Ivoire. Ariko harimo ibihugu n'ubundi ubona ko bigira amakenga kuko nka Kenya baba bafite amakenga bitewe n'ibyigeze kuba muri za 99. Rero Govinda, raporo ya Sipir igaragaza ko impamvu nyamukuru iri gutuma ibyo bihugu byongera kugura intwaro ari bibazo by'umutekano muke, iterabwoba ry'imitwe itwaje intwaro, kurwanya ibikorwa by'iterabwoba ndetse no kurinda imipaka n'ikirere cyabyo. Mbona ariyo mpamvu ikomeye u Rwanda rwo ruri kugura izi ntwaro. Ku rwego rw'abacuruza intwaro muri Afurika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo ziza ku isonga ku mugabane bafite 19%, bagakurikirwa n'Ubushinwa bafite 17%, Uburusiya bufite 15%, Ubufaransa bufite 8.3% ndetse na Brazil. Raporo kandi igaragaza ko hagati ya 2021 na 2025 Ubushinwa aribwo bwahaye ibihugu 23 byo munsi y'ubutayu bwa Sahara intwaro nyinshi kurusha ibindi bihugu, bigakurikirwa n'Uburusiya ndetse na Turkiya. Mbona kuba Ubushinwa bwagurisha intwaro nabyo nta kibazo kirimo, ahubwo mbona no kuba ibi bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara byabayeho n'ibihugu byabayeho akenshi bitewe n'amateka yabyo ku bijyanye n'umutekano muke. Kuko turavuga izi za Mali na za Burkina Faso kugeza amagingwa ya n'ubu bakiri mu kibazo cy'umutekano muke. U Rwanda va muri 59 kugeza kuri 94 habayemo ubwicanyi ubwo ariko bwo bwakorwaga n'Abanyarwanda, gusa n'ubundi guverinoma iriho ubu ngubu niyo yaje kubahagarika, iza kurahira ko itazongera gutuma mu Rwanda mu mutekano muke. Ibyo niyo mpamvu kandi hari ibihugu twumva buri gihe biba bishyirwa mu majwi ko bifite gahunda yo kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Iyo niyo mpamvu nyamukuru ubundi u Rwanda rukora igishoboka cyose kugira nihagira n'ugerageza gutera azaza asange u Rwanda rwiteguye. Niyo mpamvu nari mu karere ka Rubavu hari ingamba z'ubwirinzi, ko ingamba z'ubwirinzi ngena nagiye no kuzisura Govinda kuko byagaragaye ko leta y'Kinshasa ko nejo bundi mukuru w'igihugu ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko bari bafite umugambi wo gutera igihugu cy'u Rwanda. Uwo ni Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yarabivuze ko bafite gahunda yo gutera igihugu cy'u Rwanda, bari bayifite. Rero mu gihe bari bayifite, ntekereza ko impamvu nyamukuru yatumye babihagarika cyangwa se batabyitaho ari izo ngamba z'ubwirinzi zashyizweho n'u Rwanda. Yego, ubwo icyo umuntu yatekereza nyine ni bijyanye n'uwo mutekano ugomba kubungabunga hagati y'ibihugu byombi bituranye by'u Rwanda, ndetse no kumenya ko izo ntwaro zigurwa zikoreshwa neza. Buriya ngiye nicyo ntekereza cyo kurebaho kibanze, kubera ko kuba umuntu yatumiza intwaro ubundi si ikibazo, ahubwo wazitumije uzikoresha uti. Iki niho ntekereza haba ikibazo. Ariko kugeza aka kanya nta muturanyi w'u Rwanda uravuga yuko yabaniwe nabi bitewe wenda n'izo ntwaro wenda bananiwe gukontorora. Erega iyo ufite intwaro z'uburyo nyine uburyo bwo kuzikoresha ngiye numva nta kibazo kiba kibirimo. Ikindi nuko buriya u Rwanda kuba dufite ubuyobozi ariko dufite n'igisirikare navuga gihagazeho gikomeye. Yego, ntekereza ko ari bimwe mu bituma u Rwanda kurushinja kuba rwakoresha intwaro nabi cyaba ikibazo. Yego, kuko aka kanya ntekereza ko nta gihugu na kimwe kiriko mu Rwanda, ariko u Rwanda ari rwo rwiyenje niko nabivuga. Akenshi usanga nyine byabaye yego, ariko byabaye kubera icyo gihugu
cyabishyizemo imbaraga cyangwa ugasanga aricyo cyatanze iyo mpamvu yo kuzamura icyo nakwita nk'imirwano. yego ni byinshi nyine bigenda bigarukwaho ku Rwanda. Ivan, ndongera ntekereze ku kijyanye n'izindi nkuru ariko ziri kugenda zitrendinga ahangaha ku bitangazamakuru binyuranye. Mu karere ka Nyanza ngo abaganga bashinjwa kurangarana umubyeyi bagejejwe imbere y'ubutabera bwa mbere. yego ni abaganga batatu bakorera mu bitaro by'akarere ka Nyanza ku munsi w'ejo bitabye urukiko rw'ibanze rwa Busasamana, yego aho baburana ku ifunga n'ifungurwa ku cyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake, bashinjwa gusiragiza umubyeyi wari ugiye kubyara yarangiza umwana akaza gupfa. Gusa abaregwa bo ngo barabihakana nyine, bahakana yuko babikoze babigambiriye. Abaregwa rero ni Dr Dukundane Jean Marie Vianney, Munyaneza Emmanuel na Habimana Festus, aho bitabye urukiko kuwa 13 Gicurasi 2026, aho ubushinjacyaha bubarega icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake, aho bivugwa ko basiragije umubyeyi wari ugiye kubyara umwana bikarangira umwana apfuye. Ubushinjacyaha busobanura ko ku ya 16 z'Ukwakira 2025 ku mugoroba aribwo bakiriye uyu mubyeyi. yego Yari atwite ngo ngo nyine bari bamwakiye ngo bamubage. Nyuma rero yari yoherejwe n'ikigo nderabuzima cya Gahombo giherereye mu murenge wa Kigoma, maze ageze ku bitaro bya Nyanza abaganga baramurangara naho bamuhaye ubufasha batinze. Ubushinjacyaha rero bwavuze ko abaganga bamusiragije bamwaka fotokopi y'indangamuntu y'umukuru w'umuryango, akabereka nomero z'irangamuntu z'umukuru w'umuryango maze barabyanga. Urumva bya bindi Excellence igeze kubivuga mu minsi ishize. Ubunyamwuga buke cyane. Uhagarariye ubushinjacyaha ngo mu magambo yaravuze ngo byarangiye yibyaje kuko yasiragijwe umwana birangira apfuye. Ko ibintu harimo n'ubumuntu bukeya. Ibi bintu His Excellence yagiye bigarukaho kenshi, basanga banze gutanga first aid ku muntu ufite ikibazo, ngo bari kumwaka ibyangombwa, gute bumva ko ibyangombwa ari byo bya mbere. His Excellence yari kubivuga arakubwira ngo akira umuntu, yego numara kumuvura umwishyuze 100% n'usanga wenda ibyangombwa atarabifite, yego ariko wamuvuye. Mpamya ko nyine ari ubunyamwuga buke n'ubumuntu buke baburimo, kuko niba mbona umubyeyi aje kubyara nabo rero ngo barireguye, baravuga bati twebwe umubyeyi twaramwakiriye, ariko twamwakiriye neza, tunamwambika ibigenerwa umubyeyi ugiye kubyazwa, bahita bamuheraho, maze basoje kumubyaza haza undi mubyeyi nawe wari umeze nabi, bahita bamwitaho, kandi byose ngo byabaga babanje gusobanurira umubyeyi wa mbere akabyumva ndetse akabyemera ko babanza abandi ko ari bo bari bababaye cyane. Yese aho ngo wahita wibaza ibitaro bigira abantu bamwe bonyine babyaza n'umwe, ikibazo nyine ibyo ngibyo ari byo wahita wibaza. Oya, ntekereza ko ari uburyo abaganga ujya no kwa muganga, nawe sinzi niba utarabibona, ukabona nyine bashaka kwita ku muntu. Ikindi kintu kuri icyo kijyanye n'ibyangombwa, ibyangombwa bijya imbere y'ubuzima ya serivisi bagiye kuguha. Oya, ubundi bakagombye kubanza kureba ubuzima bw'umuntu, bagiye reba nyine baze igihugu gihombye uwo mwana wari bwavuke, tutazi niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. Hari imirimo yari bwakorera iki igihugu, kuri ubu ntago ari kuyikora, ntago nubwo azanayikora kuko ntakiri muzima. Ukana none n'uwo mubyeyi bagiye gutuma yiheba, yego bagiye gutuma abaho nabi, kuko umubyeyi aho ngaho ugiye gutuma abaho nabi, kandi wamaze kumwicira nyine ubuzima, wamaze kumwangiza. Yego, kuko aka kanya His Excellence no yigeze kubivuga,
iyi kesi n'ubundi isa n'iyari yabaye mu karere ka Karongi mu bitaro bya Kibuye. yego Noneho umubyeyi byarangiye apfuye. can you imagine? His Excellency aravuga ngo uwo muvandimwe uwo muganga warangaranye umuntu kugeza apfuye ubari Unguwo nekereza ko amategeko aba agomba guhita mukurikirana vuba na bwangu kuko mu ndangagaciro zo mu Nyarwanda ntibyari binakwiye kubona umuntu atakaje ubuzima kubera mituelle de santé iriho yararayishyuye ayifite ahubwo ngo nuko ngo yibagiwe ngo iki ari nabo nimero y'indangamuntu y'umuryango kuvura ahubwo ngo ari uko mituelle arayifite ariko ngo ugasanga ngo imyirondoro ngo ntikosoye nese azayikosorera. oya govibwa ngo ubwaho ngaho ngicyo narenzaho abo babigizemo uruhare bakurikiranwe. Hari uwigeze vuga ngo hagiye ngo bakanirwa urubakwiye. Yego. Nyina ati bakurikiranwe n'inzego ubwo zibishinzwe. Nicyo navuga ibindi reka bwo tubirekere urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ngo buzatubwira ibindi gusa nyine abaganga nabo baje bikubita baje babanza kureba ubuzima bw'umuntu. Yego ubwo ni byinshi nyine tuba tugenda tugarukaho gatanu kuri gatanu abantu ariko bagende baduha n'ibitekerezo byabo. Batubwire ese mubona bikwiye ko ubuzima bw'umuntu ubuzima bw'umubyeyi bwakabaye busimbuzwa ayo mafaranga cyangwa iyo serivisi. Ese nagiye mbona baduha ikaze banatubwire ko babyumva. Birashoboka ko bajya bavura umuntu ahubwo niba ari ukumwishyuza bakamwishyuza nyuma. Ibi bintu Dr. Sabin Nsanzimana Minisitiri w'ubuzima agomba kwegera itangazamakuru akagira n'ibyo asobanuraho. Ni ngombwa ibyo ngibyo byo rwose agomba kwegera itangazamakuru akagira ibyo asobanuraho kuri aba baganga kuko n'ubundi nibo Minisiteri y'ubuzima niba bifite mu nshingano. Ngo rero mu gihe bitameze neza mu kigo bayoboye ubwo bagomba kubisobanura. Gusinda abaganga baje barebera icyizere bagiriwe n'umukuru w'igihugu cyane kuko amahirwe umukuru w'igihugu yaduhaye abanyarwanda nacyo cyizere yatugiriye. Nabyo baje babireba barebe no ku buzima bw'abaturage. Ubwo ndatekereza n'ibyo ngibyo uwo mubyeyi nyine ahabwe ubutabera. Yego ubwo Ivan twerekeze ku nkuru yiriwe na isakara ku munsi w'ejo y'abavandimwe ngo ejo biriwe kuri Remigo hoteli. Yego ngo bategereje abantu ngo bari bababeshye yuko ngo bazabafasha bakajya kwiga muri Canada. None polisi ngo byarangiye itaye muri yombi batandatu muri abo bari babeshya abo bifuzaga kujya kwiga muri Canada. Yego ni ku munsi w'ejo hashize polisi y'u Rwanda yatangaje ko ku bufatanye n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB yataye muri yombi abantu batandatu bakekwaho gushuka urubyiruko barwizeza kubona amahirwe yo kujya kwiga muri Canada. Ni mu itangazo RNP ubwo ni polisi y'u Rwanda yego yashyize hanze kuwa 13 Gicurasi 2026. Mu itangazo RNP yanyujije ku mbuga nkoranyambaga yagize iti abafashwe barimo kubazwa kugira ngo hakorwe iperereza kumenya ukuri ku bikorwa nyine baba bakoze. Kuri wa 13 Gicurasi nibwo ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amakuru yuko kuri imwe muri hoteli yo mu mujyi wa Kigali hari abantu benshi cyane bashakaga amakuru yo kujya kwiga muri Canada. Bikekwa ko ari amakuru urubyiruko rwagiye gushaka yo kujya kwiga muri Canada nyine. Icyakora abahageze bagaragaje ko nta muntu wo muri Canada wari uhari. Byavugwaga ko aba bantu barenga 1000 bari buzuye mu bice bitandukanye by'iyi hoteli. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga
yabwiye igihe ko iperereza rikomeje harebwa niba aba bantu bafite ibyangombwa bisabwa cyangwa se nyine bikenewe. Ubwo nabo bafashwe nyine bagera kuri 6. Ati ni ukureba niba Mineduc ibazi, ese ambasade ya Canada mu Rwanda irabazi, ese kaminuza n'ayo mashuri bavuga ko bahagarariye birabazi, ese bafite ibyo byangombwa bibemerera guhagararira ibyo bigo mu Rwanda. Ibyo ni ibintu bimwe nyine bizareberwaho mu iperereza kugira ngo barebe ko aba bantu babyemerewe koko n'amategeko. Ku munsi w'ejo nibwo nabonye igisa n'imyigaragambyo nyine y'aba banyeshuri. Yego, hariya kuri Remigo hoteli haza Remera. Hiriwe abanyeshuri, hiriwe abantu benshi cyane, hiriwe urujya n'uruza. Kuko bavuga ngo birashoboka ko hari abantu byibuze batari munsi y'ibihumbi 4 cyangwa 5. yego, Hakaba ngo hari amafaranga bakaga umuntu wari we wese waje kwiyandikisha. amafaranga kwiyandikisha Ibihumbi 4,500. Ubwo niba ubyumva neza ayo mafaranga urukumva uburyo ari menshi. niba ari abantu bagera mu gihumbi, ubwo ni miliyoni 45. miliyoni 45. Kandi ni ibihumbi 4 nta nubwo ari igihumbi kimwe. Yego, Ni ibihumbi 4 nyine batanze ayo mafaranga. Batanze amafaranga ibihumbi. Haje abantu urumva ni muri miliyoni hejuru 150. Bivuze ko miliyoni zirenga hafi 200 ho. Yego, nyine zirarenga 150. Niyo mpamvu hagomba kuzamo polisi. Yego, ahangaha nekereza ko hakenewe ubutabera kuri aba banyeshuri. Ariko nanone man hari uburyo ibyo His Excellency yigeze kuvuga, ari kwibaza uburyo abantu bize bashobora kuba injiji. Kuguta ubundi wowe utamenya umuntu abanyeshuri bo muri kaminuza. Yego, ni gute utamenya inzira wanyuramo kugira ubone ibyangombwa bya nyabyo? Hari ibigo biba bizwi na leta. Ega niyo mpamvu nyine bavuga ngo abanyarwanda bakwiye guhumuka, cyangwa n'abanyafurika muri rusange baba bakwiye guhumuka, kubera ko nujya kureba nyine nawe tekereza niba umunyeshuri runaka yego